byambayeho pe nigeze gukundana na afite imyaka 18 nari narongorwa njya gusura umuntu njye kumusura nishyira ngo ati seshe wandi ko ngukunda ati waje ukansura ati ko ndi njyenyine inshuti zanjye zidahari gati nanjye nkaza nk'inywe ngo hari fanta nacyo ngo fanta na nabe ikirara cy'inkabye cy'ibyo narasengaga nkaje na nkotwo dufanta tandya kunkora kora numva ndabishatse yeba ba wenda amabera arayasoma numva hagatse ibintu bintu ko numva biri kugenda bigana akarimi mu gutwi yeba ba we akagira ate none zingo dangweza kuri dik ya Hallo, bakunzi ba Kigali Love Zone, ni ba bakobwa mukunda cyane, kongiye twabagarutse kubaha ibyiza byinshi kandi mukunda. Tuzanye ibyiza biranga abakobwa cyangwa abagabo bo mu Rwanda cyangwa abandaraspora bose. Ni uwa mukobwa ugarutse witwa Dana ndabasuje cyane. Umeze neza? Ariko mumugire gero kajye uca mwijambo gira. Reka nguce mwijambo wakana nagura ko nguta. Umva umuntu arabatararangiza ariko mugiye batamurakunzi. Ndakarata manze mabwiza ukuri. Mwego murangira umunwa munini rata. Rana Diana atari kumbeshya. Reka ndebe. Uyu reka nkusome. Reka nkusome. Ubundi umunwa wawe ugahindutse bacawe. Uko nubundi ukunda imboro nini bakajomba mikagira ngo hahani ngo kutuye skariye. Niyo mpamvu ugira umuntu uvuga uvuga. Ajye kana banza yivuga amazina basi ndabyanze nitwa Dana twatuzanye amavuta menshi cyane nange nkaba nitwa Uwicyeza Diane ubu rero nkaba ngiye kwibariza umukobwa w'icyuki bita Dana hagati iki wowe kanga kubaza hagati imboro nini hagati imboro ngufiya hagati imboro ibyibushye hagati imboro inanutse ese nihe mboro imuryohera Ndambira ndabizi kuzizi nyinshi. Pe mbwiza ukuri muri zazindi igihumbi ndetse zirenze igihumbi uzi. Mbwira ikuryohera. Ariko ubwo nawe uranzanye. Ariko mwa mfite imboro igihumbi ra cyangwa ari gukuzana mbwiza ukuri. Okay, nje imboro indyohera none ngatse mfite amavuta sinzanarindi gutekereza kanya gatoya. Warushushye nari munje none kandi kukuri. Munwari wandiye cyane none ngarutse nje. Ndababwira imboro indyohera. Ni imboro ndende. Ibyibushye mukuntu irangiyohera ni ya mboro ingera hahandi mba nshaka ko igera ese Dana ngambwira uhuye n'umusore ufite iyo mboro ariko atazi kuyikoresha wowe wamufasha iki nge byaterwa no kuntu imeze hajye ubona imboro ihagaze kanera digadiga hari n'imboro ubona imeze mu meze ikuntu ariko nge mgeze ku mboro izo zose wahuye na Zora No, ndazivuga nazizi. Cyane ngo asivuga utazizi. None. None imboro njewe imeze ukuntu ihagaze neza ihagaze bwuma. Mbona atazi kwikoresha. Ese ukoresha ukuboko kwawe utwere ku buryo kibihagaze. Wowe ko gakoresha ya gakawe. Njewe ndo no kuntu njewe ibihagaze. Ujye uduha n'ibimenyetso. Wewe ihagaze imeze icyo se? Irahagaze iradigadiga nyine ujye ubikora. Wabinkoreye sa ubwo niko ndare wo bizi nkawe yakugiyemo. Nje imboro ikomeye ukuntu iyo ngiyo nsanze ihuye n'umwe n'umuntu utazi kuyikoresha nabwo ati wa mugabo kufite imboro nziza imana yaguhaye impano ko utazi kuyikoresha ase umufashe iki kugira ngo iyo mboro yawe mboro ubone umusaruro nawe kugira ngo mu kazi kuyibyaza umusaruro mu guhibishimo uwugiye kuyongoza noneho iyo mboro kuntu nje nayikure nose nimba ari kimuga kifite none ibimboga nibirongora se nose nimba afite amaboko yombe kameze nk'ikimuga uyu mureke wanje ndayifata nkayikoresha nyine bya bushya mu positeri ukuntu nshaka kuri bugende nje ndamwicaza ngati shirasamo ko cyanyabuhe nana yibohera nge nkabyiko kujya bazajya kunyinira mu gituba cyanjye ne gitebo kandi bavuze ko nta kajagari bamena ko nashaka kajagari mu gituba cyanjye njya ku ruhande nge mbigukurire neza nk'umwana w'umukobwa wishoboreye akazi kose nateze amaboko kujya ngo babinkorere nabe amaboko mfite cyangwa namaboko mfite nakorana wenda nakoresha amaguru basi kugira ngo bikunde none se Dana mugarutse gato njye wambajije ngo njye wumunda imbwo ndimboro
Ngira wowe ubwawe ukuniye mboro yakwiryohera nje wambaje nagusubije ni ndende ni ngufiya ni gikuri ni ginini na gacyane mboro bajya bitanga gacye eh iyo nayo wana na karekare dana ngeta shakuza ndabizi neza abagabo bawe cyase babagabo baguswera na abagabo bakunyaza ugiye rugutubwira ndashaka ko rwose uzijisha ukagenda ugafata ifoto rwose ukanzanira ifoto gutyo Yimboro? Eh, apana kubimbira mu magambo. Narageze ngo ni poro nushaka ngo nzifotanye kuzana. Nta kubimbira mu magambo no kugenda ukayifotora ubundi kayinda. Munyo Vrediani arashaka kureba filme atishye basi nkanje nk'incuti yawe ukazantiza umuntu umwe. Eh, ukantumira nk'umushyitsi wawe ukambwira ati dia, tidore yamboro nunda ngiyi, warangiza ukama byuze n'amasaha nk'abiri rega nanjye nk'aplika nk'umva ubwo buryohe wa topic. Ehe, reka manza mubwire Diane. Impamvu dana gushaga yanze kunsubiza kumba arashaka kureba porono cyangwa kureba filme atishyuye. Ndashaka igisubizo nge nakubajije ukundi yemboro. Tsubiza njewe nje nimba ushaka porono nzayigura kubanza tsubize. Nanjye nkunda imboro ndende. Imezi te ibyuwise. Inanunda imboro ndende irimo waene itabyibushye itanana ngo ni rwarutoki rumeze gushye yego nyine mbwira uko nyine ubivuze niko none se ndabivukuvugira urabiyobewe bimbwire neza wenda ndi kujya ngo numve ko ari byo neza bimbwize neza uko mbikubwira neza kubera ko iri ya mboro ndende ibyibushye ikindi kandi itanananutse niyo nyine ikurongora ukumva uburyohe ikindi kandi ntugire n'izindi ngaruka ukuramo okay akamaro kase ni nk'akaye kugira ngo natwe nange nzave ku mboro nini njye kuri iyo mboro y'inganyo ngira nyine nange numve uburyo bwayo akamaro kayo njye nakobe ko iri ya mboro nta bibazo bibamo ni imboro yo gutanga ibyishimo icyambere irakurongora ikakujyamo ikagenda igakora kuri kakadomo kanyuma nyine kumugore Ha handi ariho yumva ibyishimo byinshi birenze uko yabyumvaga mu gihe bari kumuswera cyangwa mu gihe bari kumucumita. Yamboro nyine iragenda igakora kuri ka kantu ka nyuma k'umubiri w'umugore. Ikindi kandi kora kaba atari nini atari na ntoya nyine ibiri mu rugero. Iragenda ikinjira ntipanura igituba cyane iki none so kuri munaseka. Ubwo shatse kuvuga ko bafite imboro ngufiya batarongora. Kwera ngo hari nushaka kuba afite imboro ndende ariko ifite umubyimba munini kuburyo ashobora kuyishyiramo igituba nyine kigapanuka cyane no kuvuga ko afite agatuba gato akakandi bita umutoma yewe agatoma ego ubwo ahubwo urashaka kumenya ubwoko bw'icyo mfite undeshaka kumenya izaze unsure mu rugo tugende muri dushe nabwo uransubiza njye ndashaka kumenya ngo aba gufi afite imboro ngufi yabona kugera hahandi wavuga atubwiye ngo gere nyuma cyane bahandi ushaka kugera aba ingo imboro ngufi ndabizi ko wavuze indende ingufi ase nago zakuronga gutyo se imboro ngufi ishobora kuzandongora ntigereye ikagenda ikagarukiramo hagati okay bivuze yuko bantu mufite imboro ngufi yemuzashaka Diana akabasigiraho umuti ikaba nini cyane kugira ngo rengo muzabashe kumugereza bashaka none se badafite imiti wabantu uzabigenza gute mana mwabagabo Diana rabanga nje muzanje mbwiye wowe ukundi yihe nje nkuko nabibabwiye iri yamboro ndende yinganiye kwa ko numva ngo umubyimba nje ni kundi jamboro nini ya indi zakwaho numva handi kagi hajya na yamboro yari nini sitari ndende ene ni tari ndende sa cyagikunda gishaka cyagikwe nawe ndabikuri nje mubyimba Yamboro rero nini nubwo nibikuri namwe arimo muzajya murongora bikuri byanyu bene banyu munganya ibi bitubabingana Eh wango ufite imboro ngufi azajya arongora ufite igituba gitoya Ego gute kubera ko nziko ibituba byose cyaba gitoya cyaba kinini umwobo numwe Okay umva kubwe ku muntu mugufi ufite imboro ngufi akundi yandonga sireka nako nabone katubahe umwanya nawo nabo bararonga nabantu kandi nyende abizi neza umuntu ufite imboro ngufiya azakunyaza kugira ngo ajye kugupfubya none azayikoza ku Rwanda gaka akunyaza akoza ku Rwanda yongera gaka akunyaza ko nago yagira hahandi aho yamboro ndende gera biba bisaba ngombwa yuko anyaza
kugira ngo akoze kuri urugwano nibwo ubishaka cyane kugira ngo nyine bwa buryo bwa hagati burimo hagati ukuntu urumva nimba atabasha kubugeraho azabuzana ku ruhande ajye kukunyaza none ubwo buryo bwa hagati urumva bwa hagati kuko afite imbora ngufi yane abasha kugirayo uratwagirayo oya ariko zari neza hari uburyo ki umugabo ufite imbora ngufiya ashobora kurongora umugore akaryoherwa kandi akumva uburyohe ego ndabyemera ndikwereka nti ni gute wa muntu ufite imboro ngufiya kandi siramwe ashobora kurongora umugore we akaba yagira iki uburyohe dorukundi nago bakomeretsanya nago umukono umva ngumufite imboro ngufiya ngo arukuntu aba ari nini ukuntu kugira atabasha kwinjizamo ahubwo akaba arimo gukomeretsa kugyango kandi nazira ngufiya ngo nago zazize kunyaza niko nabyumvise oya aha gukomeretsa ni igihe umugore atazanye iki ububobere none se umugore azazana gute ububobere wowe mugabo utamufashijemo ubundi ububobere buza bwa mbere kubera iki amasantima y'umugore buri umugore yamaze kugira amasantima yumva ko agiye mu gikorwa cyo kurongorwa none se dia umugabo afite imboro ngufiya kugira ngo azafashe uwo mugore kugira ngo bose bajyane muri muto azabigenza ati azayisoma nkuko numvaga ngo banza kwisoma kugira ngo abanze akarisi uwo mugore se azasoma imboro yumva arishimye azana rwarwenda numva bavuga bizagenda gute nge ndashaka gusobanukirwa nange basi numve buryo bwizo mboro kongera ngo imboro nzizi cyane ngenzi imboro imwe yonyine wenda nawe mbegeje niyo nzi yonyine wenda nkawe wansobanura basi kugira ngo umve ku mboro imwe ndende iringaniye nge ku mboro zose ko ari ntoya ni amoko menshi isiramu isiramu nge nyisobanurire dia nge najanwo unyigisha numva ngo uri mwarimu nyigisha mwarimu dia ubundi reka nkubwire imboro zose zigira amasantima amwe ahubwo kandi bitandukanira n'uburyohe buba ari bumwe ahubwo uburyo kizikoreshwa biratandukanye n'uburyo ki imboro ngufiya ishobora kugeza iki umugore kubyishimo kandi akarangiza itageza n'imbese nko njya numva ngo imbo ndende ngugere mbere kugira ngo urangize kwa kundiyemo n'ucumita umugore akumva araryohewe atanagiye kunyaza ubwo byagenda gute kugira ngo n'uwo muntu ise nkinjiramo njye ndashaka kugira numve ise igeramo cyangwa ufite tekinike akoresha kugira ngo igire ahandi hagati ubyumva gute wowe wigeze ubona yinjiramo mfite ikibazo kimbaze rwose igeramo cyangwa abafite tekinike kugira ngo yinjiye mu kunawo agukoreze ahantu umusonga uri kugutera nyine reka nkubwire kubera ko kubera yuko n'ubundi imboro aba ari ngufiya urumva n'ubundi igarukiramo hagati ariko mu rwego rwo kugira ngo uryohereze iki umugore agire ibyishimo yumve bwa buryohe burenze dore uburyo ki iyo mboro ushobora kuyikoresha yego urayifata nyine ukayinjiza mu gitsina cy'umugore noneho hahandi hagati yagarukiyemo wowe ntabwo ukomeza ucumita ahubwo ugenda umufatafata mu mutwe cyangwa umufatafata ku mubiri umufatafata no ku mabere amasantima akazamuka noneho yambora ukagenda uyinjizamo buke bukeya warangiza ukanayifata hepfo yayo ukagenda usa naho uri umeze nk'umuntu uri gusonga ubugari mu gituba ukagenda usa naho ugenda uyikozakozamo ariko utari gucumita kubera ko kundi nyine uburi kugenda usa naho uyikozakozamo nyine uyizunguzamo kubera ko isiramuye reba handi nyine hameze nk'iroti haragenda nyine hakajya hagenda hakorakora nyine umugore muri cya gituba none uko rero ugenda uko zakozamo ni ku mugore nyine agenda yumva santima nyinshi cyane zirenze noneho bikaba byatuma yakumva iki uburyohe bwinshi cyane burenze none se dia ko njya numva bavuga ngo imboro ngufiya nishobora kurongora isugi asi iyo mboro ngufiya kuba ibyushye ukuntu yarongora isugi cyangwa yarongora umuntu maze igihe atarongorwa yarongoye rimwe mbwira byashoboka gute ibyo rwose ni ibintu bishoboka kandi iyo mboro
nje numvise yuko umuntu yageze kumubuhamya mbira ngo nje nigeze kumarije nabangorwa mu ngiye kurongorwa nabishaka mu ndongorwa n'imboro ngufiya iyo mboro ngufiya yaramvyoye iramvyora handi numva n'imboro nazizinutswe wabwira gute abo bantu barongora bafite mboro ngufiya tazi kwirongoza nibyo rana kubwiraga abantu bafite imboro ngufiya cyo bana akuntu barongora isugi kuko ari musugi ziri hanze hano zikeneye kubera yuko buriya isugi kari akantu n'ubundi kaba gatambitse kameze kari akantu kameze nk'umutsi gatambitse mu gitsina cy'umukobwa ntabwo kaba kari kure kaba kari hafi aho ngaho kaba kari hafi aho ngaho kuburyo n'ubundi ya mboro ngufiya rwose pe yafashe umurego birashoboka ko wasunikamo ugahita caka akagozi ka wa mukobwa gutese iyo mboro ni iyo nje numvise ngo mboro ngufi yababyushye ukuntu yewe uziko nange itana ndongora ngo kijyemo eh wenda bize n'ubundi ukundi mboro ndende n'ubundi shamana bana mudakuri mboro ndende kabwiye kiza cyayo imboro ndende rero ni ya mboro igukari ibanza yabanza akayikoza ku ruhande uziko bari ndende akagozamo ura mutwe wayo ukinjama gato akonje akagarura ukinjizama gato akagarura yego kwa kayikwima none muri isugi wowe ugiye kurongorwa niyo mboro uzumva kuntu azaba ari nziza azabanza gato ayishiremo akoze mu mutwe njye akura muri amutwe aho ngaza atanje wese yima utanje kujya muri mudu sibyo n'utanje kujya muri mudu ya mukobwa nuzamegeye injiremo azaje gena sunika magaragaro agaruka uko nguko agenda kujya zageza azarinda arenga kaka no gaturikije wa mukobwa atarabimenye iyo mpamvu rero nico kiza cyo mboro ndende nkunda ariko njyewe ni iyo mboro ndende nako yaba ari kaka ndi gatoya nigeze kubona ngo mukaba kameze gato cyane wenda kano kakandi karabyishyashye n'undi mbonga na kakaboka yego mana ego okujya ngo nje ndongorwe n'iramboro ngufiya n'imboro ya sankano kaboko yajyamo pe kubera ko n'ubundi abagore twe nyine turi imyobo turi imyobo nazasugirumva nazasugirumva si ukarongorwa n'uwo mugabo ye baba we nubwango ni ryo juru rya mbere ni ryo juru rya mbere ni nimba nimudakunda utakundaga imboro uwo mugaza aguye mu cyamu none se ubwo nk'umukobwa w'isugi oya uhuwe n'umusore ufite iyo mboro ngufiya ubwo yabigenza we sha yahita yirukanka aziko irimpamvu bivuga nge byambaye ube nigeze gukundana nafite imyaka 18 nari nararongorwa njya gusura umuntu njye kumusura nishyiranga ati seshire wanjye ko ngukunda ati waje ukansura ati ko ndi njyenyine inshuti zanjye zidahari ati nanjye nkaza nkinywera ngo hari fanta nacyo nkaba ga fanta na nabe ikirara n'ikinywabye sibyo narasengaga nkajye na nkotwo du fanta atangira kunkora kora numva ndabishatse yeba aba wenda amabera arayasoma numva hagatse ibintu bintu uko numva biri kugenda bigana akarimi mu gutwi yeba aba we akagira ate none zingo dangweza kuri dik ya ino nari narare unagize ngo ni dik asanzwe narayibona ku mboro y'umuhungu umutsimo nayikoze yo kurubona nko nazankura gutya nikanga aseshe je ni giki ndi kureba aho ngaho ndikanga iyo mboro ngufi none nguze ngo ayikuyemo yababo we nari nitanda ugateka zananye mve kuntu numva ibyo byiza bagendaga bavuga ukuntu bigenda ukuntu sha ni mutseke mara ya kiragasugi nari ndi isugi ndakubwira umve kuntu byambaye ni mvuna se mabuka iyo mboro ngufi yema mvuga ati ndi mboro ndende nyimara kugumukoga yanywe imyenda ndabyemera mbona dikina uvuga ati kanze numva ibyo bananze byose aragenda nkabaka no kuntu byose aho amenye n'aka customer sini yake sakuya modike ye baba we urasimbura ko ndari ngufiya irangyamo ko ndasari kinini kiragenda gute ase kiracaye ko ndagatukanye regatoya sikije mana yakizimwe bitizo nande muri modu mnyiva moda narango dayikojeje ngo ayikoje ku ruhande ngo atangye gusunika navugije induru mwabantu ndabize kuri namba ikatse kase nahita yahonga narirukanze nirukanze na imbere n'inyuma sha umuntu wambonze ka muri iyo nzu umuntu sha yabwatse muri nzu abahuriyemo ni abahuriyemo ni ah
Ani ungao yiru kanti nyuma kaboki sinema ya. Ati chinza ni rwa chinza ni. Yani ukanti nyuma. Ati kana kanabuansi bumbwa. Yani ukanti nyuma. Oto boki. Lugano ukanti ngo transita ya waka. Nari ruka. Niyo mampu ya mborongu fia nitinya mwenye hanga. Mwende mborondene. Mborondene ya mwe musugi. Ukange yari neibu kwa hanyu kwa hanyu. Ati yee! Yari neibu kwa nari ruka. Zita na jambo. Aseta kande kwa hanyu marisi. Aseti ya. Niyo mborongu fia. Ya ukwe musugi. Jenara nda itinya pe. Nuso mbe nitinya. Sha. Imambu mtini mborongu fia na ayu mvisi. Nari ruti. Ya baba we ni duka ndiba hana chama ko cyari na nafuye kora cyane natashe ni birenge ni mbere y'Imana wo mungu nabona kira kigana rase cyangwa nje mi bibera ya baba we ni gradia nuko ni nguru ndende ni nguru ne ubango rero nakumvisha yego utinya imborongo ufiya ibyamenda bango umusore ufite ngo imborongo ufiya kimara kumubona shukuzaye nyimara kumubona sha mbabwiza ukuri nyima ko mfite imborongo ufiya ufite akoko iruta ako ngereka nkubwire muhe nuwo musore ufite imborongo ufiya ndero kandi namukunze ndese uwanirukanze namukunda muwe kwiza ukuri umumwanje kumubusuje nandaje mukunze mukunda cyane sibyo ubwo se nagiye kwirukanka mva muri yonzo n'inkweto zitangana gakariso ariko namwangaga ntago amwangaga namukundaga ubwo dikye amaze kuyinjoma numva ndababaye cyandirukanka yanze no kujya mahugu urumva niyo mvuna inyemurungufu okay imburungufu yandi ifite amateka kuri ngewe indende se yaje kwikunda biturutse ngambira nono indende waje kuyikunda biturutse kuki uzi indende mpamvu nayikunze ye babuye yangwe mu busugi tankomerekeje navuye mu busugi urumva gute gute mpavuya na nyine naravuze ngo nkuko nari mfite amatsiko kugira ngo numve ko imbo imera hagenda rwanza ndacyaho ngaratangiye kunkomeretsa nakati se ibintu nibiki birayigana nibwo naje gukunda afite mu humu ko afite imbaraga gufyatuze dutandukana mpamvu babari ngambo ya Nyaza kwa wajeza na usabi mandi mbaba. Na asabi mbazi kuna mkunda kape. Shaiko wabani. No, no, njewe na aje kubona undi muhungu. Maza nyiko zano na uga aramgi ya titajina. Wera angashi na mbani mziza. Ha, nasi nyamari kama kati. Ninga na kuitanga. Ya maza kwe kwa zamo gambele itiri ambe wa anjifu. Ubga kabi ya kabi. Kwa numa ana ajgo hewe. Yego nyari isu musuje nana buvuyemo eh wa imboro ngufiya niyo yagukuye mu busuri oya imboro ngufiya nako ni yarategeza kuwande narirukanze ne kasonga tawanga eh imboro ndende niyo yaje kunywa musuje n'ubwo ngubwo yo mboro ikimara kujya mu gatura ka mbere nusi nabonye mva mara sope narayavuye nubwo atari menshi amaze atishishire ibintu nibiki komba numvaga Ovaga ndi mu isi ya nge nyine. None akakabe ngo karagezeho. Yabawe. Nase mvuga ati, "Sheri, ati nenda kugurira indege, marageze mu." Nahita gotogo. Ah ndumvaga se, numvaga isari yange mvuga ati, "Mugabo wanje, cuti yange nkunda cyane." Umva rwose ubwenge bwawe. Ni indege ndayigwa ariko ndongore neza. Nigira se, nibwi amagambo yo kuryoherwa cyane. Bayibari rero bakunzi ba Kigali bavuzo ndabakunda cyane mwumvishe uburyo bw'imboro ingufiya n'indende urumva mwumvishe nyine uburyo bw'imboro ngufiya n'indende aho bitandukanira sibyo rero bayi babakobwa turabakunda cyane ciao ciao ubwo nyine nabyumvise ko da nabumvishije ubwiza bw'imboro ndende mwabyumvishije yego nibyambayeho mwabyumvishije mpamvu gitinya ndana nukaje nsetse takunda cyane akira rwose kubera ko wagiye ku mboro ndende ndabona yarakwahagije ikuzanisha n'ibyo yane ubwoba baba we ihanagure pe murakoze bye bye yari dana mukobwa n'abuzoni yari wa mukobwa ukunda imboro ndende ubwo ndende Ura yakuryo yita umuvugisha. Ko gikunda cyane tumamvugishwa cyane. Turakunda cyane. Ciao ciao. Bye. Bye bye.